Tubahaye ikaze muri Sayona. Uyu munsi tugiye kubabwira kuri firigo zacu nshyashya za 245. Umwihariko izi firigo zifite zitandukaniyeho n'izindi ni uko 100% ziri non frost. Ushobora kwibaza ngo ibyo bintu mvuze bisobanuye iki? Bisobanuye ko ibintu byose uzashyira muri firigo yawe, mu tubuwate twayo, muri containers zayo, bizakonja mu rugero rukwiriye, ariko yo ubwayo hanze ikaba idashobora kuzana urubura. Rwa rubura rwazaga hanze byabasabaga ko mufata igihe cyo kuruharura, cyo gusukura, bikabatwara imbaraga, bikabatwara igihe. Kuri izi firigo ntabwo ariko bimeze. Yego, firigo za 245 zifite icyo twita automatic temperature control. Bivuga ngo ibyo washyizemo iyo bikonje ku rugero wagennye, firigo yo ubwayo ifite ubushobozi bwo guhagarika iyo procedure yo gukonjesha. Hanyuma zifite interior light, bivuga ngo ntabwo ujya gushakisha ukabura ibyo washyizemo, ushobora kubibona mu buryo bworoshye. Zifite resist handle, bivuga ngo uburyo bwo kuzidepurasa aho uzishyira ntabwo bisaba kuzifungura cyangwa kuzifunga mu buryo bugoranye. Zifite inside condenser. Inside condenser, condensateur, nk'uko musanzwe mubizi, iyo irimo imbere biba byiza kurushaho, kubera ko uburyo bwo kuyikoresha aho butekanye. Umwana ashobora gukoraho bikamuteza ibibazo, amazi n'ibindi bintu byose, ariko iyo ikoranye na firigo mo imbere, uburyo bwo kuyikoresha buba butekanye. Ifite vegetable box, bivuga ngo igihe hari imbuto cyangwa imboga ushaka kubika muri firigo yawe, zifite aho zagenewe kuba, ku buryo zidakonja cyane cyangwa se zidakonja buhoro, ahubwo zikonja ku rugero rukwiriye. Firigo za 245 ziri energy saving, bivuga ngo umuriro zikoresha ugereranyije n'andi mafirigo ari ku isoko ya non frost ni mutoya. Twagerageje kuzipima, tuzicomeka ku muriro. Ubundi firigo zose za non frost, bitewe n'imbaraga zikoresha zikonjesha n'uwo mwuka unyuramo, ibyo bintu byose, izo features zose zifite, izindi zirasakuza, ariko firigo zacu nta rusaku zitanga. Reka tuyifungure noneho murebe imbere uko bimeze. Igira freezer hejuru, bivuga ngo ibyo ukeneye ko bikonja uba ushobora kugena soit birakonja ku rugero ruciriritse, minimum. Mubyeyi hano bibereke, soit birakonja ku rugero rwo hagati, medium, cyangwa birakonja ku rugero ruhanitse, maximum. Zikagira ahantu hanyura umwuka uyunguruye ushobora gutuma rwa rubura, nk'uko nabibabwiye, nubwo ibyo twashyizemo bikonje, urwo rubura rutikusanyiriza aha mo imbere muri firigo, bikazadutwara igihe n'imbaraga kugira ngo tuyisukure. Ako niko gashya ka firigo twabazaniye za 245, nk'uko maze kubibasobanurira. Murakoze.